Mumararungu, nkumbuye umutesi utarutwa we, Mumararungu. Wampaye umutima muhimpundu, twari dutaramiye Murindi ku murambo uteye neza. Muraho neza, Sangwe na Sango, muraho neza, muryango mugari twaje dusanga. Ninjye Mutahira waje urongoye izakuwe Mutembashyushyu, ariko mwuka byaramwe akanyamuneza ku maso. Ariko Mukunde mbanze mbibwire cyane ko kuvuga amazina y'inkuti ivuze bitera amazenda, ariko mu mwanya ngana muri iki gitaramo umwe yambarira tuwundi uri umushumba cyangwa uri umutahira, mubwira ko ndi umutahira, umushumba ari pasiteri utubwira ijambo ry'Imana tukanyurwa. Atari ku bundi so ni umutunzi cyangwa n'umworozi? Mubwira ko data ari umutunzi, umworozi ava ku mworo, umworo akaba ataranyoye amata. Atari ku bundi kuri gato ntindi gato gato katojwe neza kandi nanyoye amata y'inka, sinabura kuvuga amazina y'inka. Ni Mutamyi wa Sibo, intore y'Urumbo rwa Rusera, rudasari nto kwibere, mudatangwa abatanazi mu gitaramo, bataramiye imihigo, badatana abatunda, badatangwa bananiwe, bateta udateragura rwo gutarama, sinhunganda batabaraho nataramiye nta rungu n'ubutari udatanaje inyama z'iwacu ziravume kwihanikana, hacira imigari 100, baraga 100 ntibanyijana ibwana cyangwa no mu Buganza amaguru umuhoga, abasaza bangabira amashyi mu Bugo no mu Burera, Burera abana ntahagororeye imbago, abagabo bivuga imyato bati: "Dore nguyu urutubereye intora, akenyeye inkinda, asobetse ibiki ubw'icumu n'umugara, bikandanganda intore itari intoragura amayogi." Nitwa Kirima Buhungiro. Mukunde rero mbabwire izo naje ndongoye nzihereye mu mahamba, nkayineza narahuriye ku gacyami cya Mukanibondo, nyishawe ku gahinga himbara, ihura n'abakobwa barayireba barateba cyane. Mbese abakobwa muraho cyane? Bati: "Inka y'iwawe twayibonye, natwe twifuza kurongorwa." Narababwiye ntimujyane musenge musabe Imana, namwe izabagabira abagabo. Dore iwacu ntawe yikosha, kirazira kikaziririzwa. Yanze kuba nyamuririmbirwa n'abashumba b'abanyamwaga wangeri, ngizaririmbirwa n'abashumba b'iwacu kumukunda, nkuzuza inyana zinkesha zitebeje imigongo zigahera heza ku bigeme. Dore ejo bundi abatindi barazitutse, maze ndabareba ndabagaye. Mu gitondo ngiye kumva numva ku rugingo dondori dondori, nanjye ntinyabuna mu micumu, nibuna umwanzi yanzindukiye. Bankubise amaso amavi bayarimiza mu butaka, batura tumenyera kerera. Abana bacu bishwa no kuguguna imyumbati wangeriwe. Ndizerwa cyane. Yanze kurishiriza mu bihuru ngo ibihunyira bitazayihumira, yanga kurishiriza mu rutoki ngo intanyanga zitazayitonyangira, hitamo kurishiriza iruhande rwa paruwasi ngo nicumura padiri azayisabira amasakaramentu. Mugabo ubwiriza ku mutima rwusumukuruza nyamva inyamibwa mu zoto rw'itaragazi, ntabwo yivure ntibe mu nkazi heza ahantu namubwiriza ku ruhimbi ikabibura usizi ruzira inshyushyu muri abana rwambara ngo izina gute turazinkamira n'igira ibibindi bikaba magana, ntubikeke ko ari ibyimwe mw'icyarushango kirashikamye hakaba ikimikondo itataranya byo nta rushyanga arasegenye ukomye umutemera agashyiraho inkwa akamenye kugeza iri ku mubiri. Hari n'ikirirwa ku nteko umwuga rukunda gukorakora intonganya zikabanya mu mutima, hari icyitwa semaryora aricyo kivura ibishyimbo itarari cyaneye kwicara ubusa n'ubu kironsa undi muno nyirayo yikotaniye uburiza ntiyagwabizamo kuza amacumi yatumeje ijuru yateze neza iturwa intore kuko yamaze kuzimenya ntiyazirayemo kabiri, yamanutse igana mu Buriza mu Bugaye ntiyahatindikora niba rukari harara kabiri. Ndavuga imwe ya Rwanziza, uwayikoye ntasuma akaza ntabyara nkurikira Rwanziza, uwavuga amazina y'inka burya bwakira bugacya. Bose. Nyirigihe ati uze kunkundira ukoreshe iminota mike, nubwo uwavuga iby'umuco wacu atakifuza gucutsa, ngira nti mbe nkubito y'imanzi rwa Mucyo rw'inkindi, inkwakuzi ku rugamba, mbese intwari twirahira, muraho gahora n'amashyo n'amagana, gahora n'inzuri n'ibibumiro, uri intwari gahora wongera inka mu zindi kandi nibyo nshuti y'abantu, gahora n'amata ku ruhimbi. Gira gatati uragana urya muryango urahasanga umugabo uzi gutarama. Ati utaza kugira amazina ugataha udatanze inkuyo, ntabwo nabikora nanjye naba nciye ruhinga mu muco wacu. Akira, harimo utwatsi utu tubiri. Akambere ni umukunde, kazatuma abasore bacu bakomeza gukunda abakobwa banyu, tugaguma kubakwera. Aka kabiri ni umushishiro, kazatuma izo tubakwereye ziguma gushisha nk'uko zari. Ati uze kumutaramira, umubwire ko umugabo atinya inzara mu rugo rwe, inzara igatinya amenyo, amenyo agatinya amabuye, amabuye agatinya inkuba, inkuba igatinya umugano, umugano ugatinya umuriro, umuriro ugatinya amazi, amazi agatinya ifu, ifu igatinya umwuko, umwuko burya nawe ngo ugire icyo utinya, utinya umugore, umugore nawe agatinya ishyari n'inkoni. Mutembashyushyu ntituzamukubita, tuzamwata ishyushyu rwose, amatama yazahora atoshye. Ngayo nguko, murakoze cyane. Rwagitinya.